mukozi w'Imana mfite ikindi kibazo ngashaka kubaza ese bitumarira iki gushima Imana mu gihe tugeragezwa bitumarira izo nyungu nizo nshaka abantu bamenye abadukurikiye nagira ngo mbabwire ngo mu gushima Imana harimo inyungu nyinshi amen gushima Imana mwumvise uburyo Paulo yabwiraga yakeburaga abaroma arababwira ngo ntago mukwiriye gushima gusa mu byiza ahubwo no mu makuba mukwiriye gushima Imana no gusuhuza abakunzi ba Prayer and Faith bari muri South Africa, abari muri Kenya, amahoro y'Imana bane namwe, abari muri Canada, abari muri Australia, ndabashuhuje inshuti zanjye muri yizi, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye no gusuhuza abandi inshuti zanjye ziri hano mu Rwanda, iziri mu ntara zitandukanye, nongeye no kubabwira ngo Yesu ni muzima, Yesu ni byose, waba udukurikiye urwaye uri mu bitaro, nukuri ndakwifurije kugira ngo ikiganza cy'Uwiteka Imana kigukoreho. Waba udukurikira bitameze neza, ndasenze kugira ngo bimere neza mu izina rya Yesu Kristo, kandi ufite Yesu abafite byose. Uyu munsi rero ko bisanzwe, amazina yanjye ni Joy Murenzi, akaba ari ngewe ugiye kubakoreshereza ikiganiro, ndi kumwe na wa mutumirwa wacu mukunda cyane Jean Pierre Kwizera, umukozi w'Imana, evangeliste, umuhanuzi w'Imana usize amavuta, niwe tugiye gukora ikiganiro. Ngira ngo muratunymenyere buri munsi tuhora tubakora ibiganiro bitandukanye. Dufite insanganyamatsiko uyu munsi igira iti niki cyatuma duhora dushima iteka, dushima Imana. Haleluya. Ko tuzi neza ko biri tubwira ngo dushime mu byiza no mu bibi, ariko uyu munsi agiye kuducukumburira atwumvisha igituma twahora dushima. Jean Pierre, turakwakiriye, utangira usenga dukomeza ikiganiro. Murakoze cyane nshuti bakundwa bene data, ni mwene so kandi nanone ugarutse Kwizera Jean Pierre. Imana iduhana umugisha, reka dusenge kugira ngo Uwiteka abane natwe, kandi nagira ngo mubwire ngo nta gusigara uko wari umeze. Data, turagushimye mu izina rya Yesu Kristo, kirwa hejuru kuko uri wo kwizerwa. Mwami, nyemerera ururukire kubana natwe, Mwuka Wera reka ganze, kandi reka ijambo ryawe rizure mu izina rya Yesu Kristo imitima y'ubwoko bwawe, reka ibohokere imbere yawe. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. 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 Jean Pierre, turakwakiriye rero nkuko natangiye mvuga, dufite umunsi insanganyamatsiko dushaka kugeza ku bakunzi bacu, ku bantu badukurikira umunsi kundi. Yego. Ndetse hari umuntu wigeze kumbaza avuga se ko abantu barokore cyangwa abakozi Imana byo bavuga ngo tujye dushima mu byiza no mu bibi. Ase ngo birashoboka, niki cyatuma duhora dushima iteka, tutitaye ku bidutuzengurutse, tutitaye ku bibazo turimo kunyuramo? Niki kidutera guhora dushima? Murakoze cyane. Ni byinshi biriho kandi byinshi cyane byatuma duhora tuza imbere y'Imana dushima. Reka nkubwire inshuti bakundwa bene data mwe mudukurikiranye, ndagira ngo nkubwire ngo nta mpamvu mu buzima bwawe ntukabura ishimwe ugihumeka umwuka w'abazima. Birahari byinshi byatuma dushima Imana, ariko hari bimwe tugiye kuvugaho byatuma utabura ishimwe ugihumeka umwuka w'abazima. Turabo biravuga ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Nta kindi rero ubereyeho, nta kindi ushinzwe, tubereyeho kuramya Imana no kwihimbaza. Mu bibaho byose dukwiye gushima Imana. Amen. Yego. Reka dusome ijambo ry'Imana turi bwifashishe kuri insanganyamatsiko turimo tuganiraho ivuga ngo niki gituma duhora imbere y'Imana dushima. Ese koko birakwiriye ko duhora imbere y'Imana dushima? Turi muri iyi si tugenda duhura na byinshi bitandukanye, harimo ibyago, harimo amakuba, harimo n'ibyiza. Akenshi muri kamere muntu cyangwa se abantu twumva ko twashima hari icyo twungutse, hari icyo twabonye, hari icyo twagezeho, hari icyo twakorewe.
twumva ko ari bwo twaba dufite amashimwe. Ariko reka nkubwire inshuti y'umusaraba mwene data, ntabwo dukwiye gushima Imana mu byiza gusa. Haleluya. Ntabwo dukwiye gushima Imana mu byiza gusa. Ariko se kamubaza, yego, ndabyumva koko ndanabizi, ariko se koko ese waba unyura mu ntambara ugashima Imana? Yego. Waba uri umudamu umaze imyaka 30 nta rubyaro ugashima Imana? Waba wapfushije abana bagushizeho usigaye uri umwe ugashima Imana nkayo? Yego. Niki gituma muri wowe yego hahoramo amashimwe n'igihe bimeze nabi? Ndagira ngo dusanisha na Bibiliya, yego, kugira ngo umuntu wese udukurikira yumve uko gushima mu byiza no mu bibi biturukaye. Yego. Biva heriko. Ndagira ngo winjire muzi. Reka dusome ijambo ry'Imana turi bwifashishe riri mu Baroma ibice 5 turahera ku murongo waho wa mbere, twumve icyo Imana ivugana natwe. Turacyari ku nsanganyamatsiko ivuga ngo niki cyatuma dora imbere y'Imana dushima. Haravuga titire cyangwa se umutwe w'ijambo ravuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Amen. Amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Kwizera nde rero? Kwizera Kristo. Abarokore cyangwa se abakijijwe twakijwe kubera ko twizeye Kristo, twizeye Imana ishobora byose. Imana ishobora byose. Ariko nabya tuzi ko ishobora byose, ariko hari ibyo itaradukore, hari n'ibyo itaragukore, ariko iragusaba gushima. Reka twumve aya ni amagambo Paulo yabwira. Yishimye bwo ntabwo ushobora kubidukorera. Yego. Reka dusome ijambo tubivimuzi. Aravuze ngo nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira. Imana tugiye neza. Tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Nta wundi, turi umushinga w'Imana. Reka nkubwire impamvu dukwiye guhora dushima Imana. Twe turi umushinga w'Imana. Ntabwo Imana yaturemye kugira ngo tubone amazu meza, tubone na biriya. Ibi ni impamba y'urugendo, ariko focus y'Imana kuri wowe cyangwa se intego y'Imana kuri nge nawe udukurikiranye ni ukugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Kandi mu bintu byose Imana yaremye, mu bintu byose Imana yakoze, ikintu kimwe Imana itigeze ikora, ntabwo Imana ijya yihimbaza. Imana ishimwe. Amina. Donc wowe nta kindi ushinzwe. Turagenda tubyumva impamvu dukwiye gushima. Nta wundi murimo wawe, nta kindi wakorera Imana, ntacyo uretse kwiramya no kwihimbaza. Mu kwiramya no kwihimbaza rero niho havamo niko kwishima. Niyo mpamvu yaremye abakerubi, abaserafi ibindi yarabikoze byose, ariko ikira abantu bo kwiramya no natwe rero yaturemeye kwihimbaza, yaturemeye imirimo myiza. Hanyuma rero hano Paulo abwira Abaroma ku murongo wa 3 ibice 5, arababwira ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu. Ngarutse kuri rya jambo, twishimira no mu makuba yacu. Ngo twishimira, ariko si ibyo byonyine, ntabwo twishimira kubera ko ntabwo dushimira Imana kubera ko twungutse mu byo twashoye, mu byo turimo ducuruza. Ntabwo dushimira Imana kubera ko mu rugo, mu ngo zacu ari amahoro meze neza. Ntabwo dushimira Imana kubera ko business irimo igenda neza. Nta nubwo dushimira Imana kubera ko twabyaye. Nashaka kukubwira nshuti y'umusaraba mwene data, mu bibaho byose shima Imana. Amen. Mu mashimwe niho igimanuka. Mu mashimwe ni imanuka. Aha ngaha yavuze, umva rero, umva ngo kuko twishimira no mu makuba yacu, ngo kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Uku kwihangana ugatera, yego nibyo tugiye kugeraho. Ayo makuba atera kwihangana, kuko mu makuba twishimye turanezerwa.
wa muririmbyi w'ijana na 25 yaravuze ngo ubwo umwami Yesu ankunda ntabwo ari ukubera ko kuri konti hari amafaranga. Haleluya. Ntabwo ari ukubera ko mfite amafaranga menshi, ntabwo ari ukubera ko mfite inzu nziza. Oya, ubwo umwami Yesu ankunda. Haleluya. Umubano dufitanye na Kristo, ubumwe dufitanye burabaye, burahagize. Haleluya. Abaririmbyi bararirimbye ba Jovaire bararimba ngo hari ikintu ngo kinezeza kigashimisha umutima wanjye. Iyo ukomeje ntabwo ari ukubera ko nabonye umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza cyangwa akazi keza cyangwa amafaranga menshi. Oya, ahubwo ngo ikintu ngo iyo nibutse ko ijuru ari irya. Haleluya. Byonyine ngo nkatekereza yuko nzarita ibyo byonyine ngo binezeza umutima. Haleluya. Ntabwo uyu rero unezerwa ninde? Uyu ushima Imana no mu bikomeye ninde? Uyu nyurwa nuko umwami Yesu amukunda akaba ari amahoro ninde? Nuwakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe. Uyu nguyu rero ntabwo aba ari we wigenga, agengwa na Kristo. Niyo mpamvu no mu makuba ashima Imana. Hanyuma rero muri ya makuba Kristo amwoherereza kwihangana. Haleluya. Kwihangana kukamutera. Kwihangana rero ngo gutera kunesha. Haleluya. Uko kunesha rero ngo gutera ibyiringiro, ngo kandi ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni. Mana atuneshewe cyane. Haleluya. Ntabwo ibyo byiringiro bikoze isoni, ngo kubw'urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Reka mubwire, umwuka wera ntabwo ari uguhanura, umwuka wera ntabwo ari ukubwiriza, umwuka wera ntabwo ari ukuririmba cyane, umwuka wera ntabwo ari ukuvuga mu ndimi. Umwuka wera igihe cyose ukora ibyo gukiranuka aba ari kumwe nawe. Igihe cyose muri wowe mu mutima wawe ufite gutinya icyaha, ufite gutinya ikibi, umwuka wera bari kumwe nawe. Kandi iyo ufite umwuka wera wihanganira ibigeragezo. Yego. Iyo ufite umwuka wera urashima no mu bibazo. Yego. Nshuti bakunzi ba televiziyo Plan Face TV, mwebwe mudukurikira, ndibaza ko mwafashe n'ikiganiro. Icyo we umwuka wera nabara gutura muri wowe, uzajya ushima mu byago no mu makuba, uzajya ushima imvura yaguitaguye, uzajya ushima bubatse neza tubatse neza, uzajya ushima muri situation yose. Icyo ubura niki ni umwuka wera gusa, ubundi ugashima Imana mu bibazo byose, kuko mu mashimwe ni Uwiteka ajya amanuka agakora iki? Agakora ibitangaza. Imana ishimwe. Ntabwo rero reka nkubwire nshuti y'umusaraba mu Kristo mwene data, nta bindi byo kurya by'Imana. Namashimwe. Haleluya. Amina. Ndafashe. Ibyo kurya by'Imana nta bindi, ni amashimwe. Amen. Imana tugirire neza. Ni amashimwe, amashimwe nibyo byo kurya by'Imana. Rero igihe cyose utashimye Imana, jya umenya ko utayigaburiye. Amen. Mu bibaho byose rero dukwiye gushima, kuko yaturemeye kwihimbaza, yaturemeye kwishima. Ntabwo dukwiye kwishima kubera ibyo yadukoreye gusa, amazu meza, kubera amamodoka meza, kandi ibihe ucamo n'ibyo uhura nabyo ntibikakubuze gushima Imana. Imana tugirire neza. Subiza amaso inyuma, wibuke iby'Imana yakoze. Yego, ni byinshi. Ni byinshi. Reba kuba Imana yaguhaye ubuzima. Imana tugirire neza. No kubuhumeka gusa. No kubuhumeka. Byose byatumushima Imana. Hari byinshi dufite. Nawe usubira amaso inyuma, uyu munsi ukomeze ntabwo ari kwahoze umeze. Subiza amaso inyuma. Satani ye kuguca intege. Mwakubwire hari igihe ayo majwi y'iterabwoba, amajwi y'abadayimoni ajya agenderera abantu mukozi Imana akubwira ati ariko si ubu nawe koko, ubu nawe ufite icyo washima Imana koko? Ubu ufite icyo washima Imana? Ideni ry'inzu amezi 6. Ubukode n'ubukode. Imyaka 15 utabyara. Ubu koko washima Imana? Ugendesha ibirenge umwaka ugataha. Aha ni gare. Abo mwiganye. Ariko ibyo byose bageze kure. Waba ufite diguri, waba utayifite. Waba ufite ayo kwishyura inzu, waba warubatse muri uyu mujyi, ukeneye gushima Imana. Mu bibazo byose shima Imana. Ukeneye ko ari Imana igukorera, shima Imana. Kuko nushima Imana, aho ngaho niho imanuka ikanezerwa ikorana biriya byose wikeneye. Haleluya. Mu mashimwe rero ni naho muri ayo mashimwe
kuko igihe cyose unejeje umuntu ku gihe cy'abami niko twumva amateka. Ku gihe cy'abami ngo iyo wanezezaga umwami yarakugabiraga. Rero n'Imana iyo twayishimye tukayishima uko bikwiriye, tukayishimira tukarekoneza ibyo yakoze n'ibyo itarakora byonyine tukayishimira ko ari Imana. Usibye n'igihe cy'abami n'ubu nkatwe n'ababyeyi, iyo umwana akunejeje hari ikintu umuha, hari agakado umuha. Yego, bivuze iki? Natwe iyo tunejeje Imana tukayishima ko nibyo ishaka, nayo iramanuka ikadukorera, iramanuka ikadukingurira amarembo y'umugisha, iramanuka ikaguha promotion, iramanuka ibintu byose byari bikugose ikagira gute ikabikora. Reka dusome n'iri jambo ariko mbere yo gusoma yego reka nkubaza kandi ubijyanisha no mubiri. Ese nihe muri Bible hatwigisha ko tugomba gushima Imana iteka mu byago, mu makuba, mu bibazo, mu bigeragezo? Koko muri Bibiliya hari umuntu uzi urimo wanyuze muri ibyo byago byose, muri ibyo bigeragezo agakomeza agashima Imana? Yego, nagira ngo umutubwire. Dushobora cyane, ni benshi bagiye baca mu bikomeye ariko bagashima Imana, mu bigeragezo, mu bigoye, mu biruhije, ariko bagakomeza gushima Imana. Iyo turebye Dawidi yashimye Imana. Hano hari Zaburi y'150 ndashaka kugira ngo nyisome. Yobu yashimye Imana, kandi mu gushima Imana yagizemo n'ibyiringiro bikomeye, bya bindi twumvise. Iyo wihanganiye, iyo ushimye Imana ugira ibyiringiro. Niyo mpamvu yanditse aravuga ngo njyewe nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Burya yari ari hashima. Imana itugire neza. Reka tubanze dusome Zaburi y'150. Haravuga ngo mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, muyishimire iby'imbaraga yakoze. Imana itugire neza. Subiza amaso inyuma nshuti y'umusaraba, hari impamvu washima Imana. Ibyo urimo gucamo uyu munsi wa none byikukubuza gushima Imana. Yishimire iby'imbaraga yakoze, ngo muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishimire nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Imana yacu irihaje, Imana yacu irakomeye, ngo tuyishimire uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi. Ngo muyishimishe ijwi ry'Imana, muyishimishe nebero n'inanga, muyishimishe inshako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga, ngo ibihumeka byose. Aha, Imana tugirire neza. N'inyoni n'ibiguruka n'ibiti n'amabuye, ngo ibihumeka byose mushime Uwiteka. Imana tugire neza. Ibihumeka byose bishime Uwiteka. Mu bihumeka rero nawe urimo, yishimire. Haleluya. Yobu yabivuze neza mu bice byaho. Yobu yabivuze neza, aravuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Kandi mu by'ukuri bitewe n'ibyo yacagamo, bitewe n'ibyo yahuraga nabyo, mu by'ukuri wabonaga adakwiriye, kuri ubu wabona atarakwiriye gushima. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ntabwo uraca mu bigeragezo biruhije bikomeye cyane kuruta Yobu, ariko yakomeje gushima Imana. Nagira ngo nawe rero mu byo ucamo, mu byo uhura nabyo, we gutakariza Imana icyiza. Ukomeza gushima Imana, ukomeza guhamya Imana, ukomeze kwiringira Imana, ukomeze gusenga Imana. Reka dusome mu bice 19 ku murongo wa 25. Yobu ibice 19 ku murongo wa 25 haranditswe ngo ariko njye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi. Kandi uruhu rwanjye nirumara kubora, nzareba Imana mfite undi mubiri, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza Sayundi, umaze umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Ahangaha Yobu yari ameze nabi, ahangaha Yobu yari ababaye. Imana tugiriye neza. Uhereye ahangaha, uhereye ku gice cya mbere kugeza mu bice 40, Yobu yarivuganaga wenyine, nta nijwi yumvaga.
ariko bitewe n'uko yari azi ko twaremewe gushima Imana muri byose, kandi yari azi ko umucunguzi ariho. Imana itugirire neza. Mu byo urimo gucamo, mu byo uhura nabyo, menya ko umucunguzi wawe ariho. Haleluya. Kandi ntabwo uzaheranwa nabyo. Yego. Shuti bakunzi ba televiziyo Prayer and Faith TV, nukuri turanezerewe kuba twabazana umukozi kwizera, umukozi w'Imana. Ariko icyo nababwira nicyo, mwumvise ko Yobu ari umuntu wageragejwe muri Bible. Twagira ngo tubarifereho, tubazanira umuntu wageragejwe reka akomeza ashima Imana. Nawe nshuti yangiye udukurikira, ushobora kuba warageragejwe mu bintu bitandukanye. Wageragejwe mu rushako rwawe, wageragejwe mu mashuri yawe, wageragejwe ndetse hari igihe abana mwaturanye bapfuye urasigara. Jenoside yakorewe Abatutsi yabayeho, ariko ndashaka kubabwira ngo hari abasigaye bakiriho, hari n'abandi bakubititse, ubu barahari. Yesu nashimwe cyane. Ariko wivuga ngo use ko nasigaye nyine nzashima iki? Shima Imana yuko ugihumeka. Shima Imana yuko mu bantu 10-15 biwanyu hari umwe gusa wasigaye. Shima Imana ko hari umuturanyi, mwari muturanye. Ibyo nabyo yabishimira Imana. Hari impamvu twashima Imana, hari impamvu zitera gushima. Uriya mwana wishwe n'iseru hafi iwanyu, ariko ukabura umusore ufite imyaka 20, ufite imyaka 10 n'indi. Icyo ni ikintu gikomeye. Hari abananiwe kujya mu mashuri ngo bagere byibura no muri segonderi, ariko wowe warayirangije. Hari ikintu ugomba gushima Imana. Hari abashomeri muturanye, ariko wowe ufite akazi. Hari abarara hanze mu muhanda, ariko wowe ufite iyo nzu nubwo ari ya 15 ya 20 cyangwa se yanga, ariko byibura hari batiri iri hejuru y'umutwe wawe, ntabwo unyagirwa mwene data. Hari impamvu yo gushima Imana. Shima kubw'uwo mwuka uhumeka, shima ko wiza ayo mashuri ushobora kwiga. Shima wirebe kuzengurutse. Shima ko n'uwo mugabo wamubonye nubwo mutari mwabyara. Imana izabaho umwana mwene data. Mumenye ko mu mashimwe ari Imana imanuka igakora ibyo twebwe dushaka. Haleluya. Ndafashijwe pastor, ndafashijwe. Dufite impamvu zo gushima. Two kwita ku bintu bituzengurutse, two kwita ku byatubayeho, ahubwo twite yuko umucunguzi wacu ariho. Tumenye yuko Imana yacu itazadusiga, itazadutererana, kandi twibuka dufite umwuka wera w'Imana. Yuko Yesu Kristo ajya kuzamuka avuga ngo mbashigiye umwuka wera, uwo mufasha ni uza. Haleluya. Iyo mahe ndasengeye buri muntu wese udukurikira kugira ngo wisobanukirwe, umenye uwo uriwe muri Yesu Kristo, umenye kuri umuntu ukomeye, umenye kuri umuntu w'agaciro. Nubwo uri munyura mu bikomeye, nubwo unyura mu bigeragezo, nubwo unyura mu bintu bikugoshe, menya yuko Imana wiheranwa n'agahinda. Menya ko Yesu Kristo hari, menya yuko uwo mucunguzi watapfuye arahari, ari kumwe nawe. Mwuka wera ari kumwe nawe. We kiranuka gusa, va mu byaha, reba mu ijuru, ubundi ubwire Uwiteka Imana, umushimire, umusabe ibyo ushaka, nawe azamanuka biguhe. Mukozi w'Imana, mfite ikindi kibazo hanga nshaka kubaza. Ese bitumarira iki gushima Imana mu gihe tugeragezwa? Bitumarira izo nyungu nizo nshaka abantu bamenye. Abadukurikiye ndagira ngo mbabwire ngo mu gushima Imana harimo inyungu nyinshi. Amen. Gushima Imana, mwumvise uburyo Paulo yakeburaga Abaroma. Arababwira ngo ntabwo mukwiriye gushima gusa mu byiza, ahubwo no mu makuba mukwiriye gushima Imana. Ngo ya mbere, iyo ushimye Imana mu makuba bigutera kwihangana. Ugira kwihangana. Iyo ushimye Imana ugira kunesha. Iyo ushimye Imana ugira ibyiringiro. Uyishimye Imana ugira umugisha. Mu gushima Imana niho havamo kongera gukorerwa ibindi bitangaza. Kandi Imana tugire neza. Mu gushima Imana niho bidutera kugira ibyiringiro. Ntabwo bituma duheranwa n'agahinda, bidutera kugira umunezero. Gushima Imana harimo inyungu nyinshi rero mu gushima Imana twavuga, ariko igihe cyose gushima urwaye ugakira indwara. Ushobora gushima ushonje ukarya. Ushobora gushima wabuzaye kwishyura inzu, Imana ikamanura amana. Haleluya. Amen. Imana ni habwa icyubahiro. Haleluya. Nizere ko na buriya Eliya yashimye. Imana ijya gutuma igikona, yango yaririwe ari mu mashimwe nubwo yarashonje. Haleluya. Waba udukurikira umeze uri mu bibazo byakurenze, wabuze n'icyo ugaburira abana, shima Imana. Shima Imana ko yabaguhaye. Waba udukurikirana wabuze icyo wishyura inzu, shima Imana. Muri ayo mashimwe rero niho havamo
havamo imana gukora. niyo wagira gukomera kw'Imana ikabigaragaza ku buzima bwawe. waba udukurikira wabuze se icyo wishyura ibitaro, shima Imana. shima Imana. shima Imana ko igihumeka umwuka w'abazima. erega abantu Imana igifiteho gahunda, abantu Imana igifiteho kugira ibyo ikora, irakomeje kubarinda. uyu munsi wa none birashoboka kuba ufite ideni ryakugose, wabuze ubwishyu, byagutanze, urabona nta cyerekezo. reka mubwire, pfuka mushima Imana, wibwire ngo Mana habwa icyubahiro. shimi haleluya. umuririmbyi avuga ngo no mu bikomeye biriho ubu undamburira amaboko yawe, aranguma imbaraga. haleluya. akira imbaraga zo gushima Imana no mu bikomeye, akira imbaraga zo gushima Imana no mu bigoye, akira imbaraga zo gushima Imana no mu bukode, akira imbaraga zo gushima Imana no muri ubwo burwayi ufite. kanseri kumereye nabi, shima Imana. erega impamvu itaguhitanye nuko Imana ishoboye kugukiza, kandi ije kugukiza mu izina rya Yesu. impamvu icyo kibazo kitaguhitanye nuko Imana ishoboye kukigukuramo. niyo mpamvu uyu munsi icyo usabwa ni ugushima Imana, ni ukuyizera, ni ukuyiringira. erega byari kuguhitana cyane, ariko shima Imana. shima Imana. kandi akandi kantu navuga gatoya, hari amakosa abarokore bajya bakunda gukora yo kwivumbura ku Mana, ngo nidakora ibisinkora ibi. nutayishima hari abazayishima, kandi twamaze kubona inyungu zo kwishima. nutayishima hari abazayishima. rero inyungu ni izawe mu gushima Imana. Imana iduhana umugisha. shima Imana mutima wanjye we, shima Imana uwakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. nari kure na byiringiro namba nari mfite by'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana, ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye, ubu sinyigenda nyiganyira, ndi umwana w'ihoraho. shima Imana mutima wanjye we, shima Imana uwakubatuye, shima Imana uwera udahemuka. yanguza amaraso ye, arankunda bihambaye, uwowe nahinduka. haleluya. haleluya. Yesu nashimwe cyane. ariko akantu ushaka ko dusorezaho, ese tudashimye Imana twahomba iki? ese tudashimye Imana twahomba iki? niki twahomba? ni ikihe gihombo dufite tudashimye Imana? igihe cyose tudashimye Imana, mu kiganiro cy'ubushize narababwiye ngo aho umucyo uvuye haza umwijima. igihe cyose rero tudashima Imana, Satani aratwihebesha. iyo akwihebesheje rero umutima wawe ntutuza. iyo tudashima Imana tubura amahoro yo mu mutima, tubura amahoro. kandi igihe cyose ubuze amahoro mu mutima wawe ntabwo uba uguwe neza. ntibyaba bivuze yuko umuntu aba ari umunyabyaha. nasomye aravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha. none iyo tudashimye urashaka kuvuga ko tuba turi abanyabyaha? mvuze ko twaba turi abanyabyaha nubwo naba nibeshye, kuko twaremewe gushima Imana. igihe cyose utari gukora umurimo wawe rero, igihe cyose utari mu nshingano zawe, igihe cyose utari mu muhamagaro wawe, mu by'ukuri ntabwo uri gukora neza. niba wararemewe gushima Imana ukaba utarimo kuyishima, ntabwo uri gukora neza nshuti y'umusaraba. shima Imana rero. iyo tudashimye Imana ni twebwe bigiraho ingaruka mbi, kuko bitwigiza kure. idufatira ibyemezo nicyo ushaka kuvuga? si Imana idufatira ibyemezo nitwe tubyitera. igihe cyose ubaye imbere y'Imana hari ubutsinzi, hari ugutabarwa, hari ukugirirwa neza, hari iterambere, hari ukwaguka. haleluya. hari ukwaguka, hari ugukira ubwo burwayi, hari ukwakira umwana ukabyara nawe nk'abandi, hari ukwakira. igihe cyose ubaye imbere y'Imana ushima. ariko igihe hari akantu nteberanyeho nawe. yego. hari abantu tubonye babyukira mu nsengero bashima rwose, basenga, bakora ibintu byose, ariko ugasanga nta kintu na kimwe bageraho. none se ko
abwira ati pastor ngewe ndabyuka nkasenga ndetse nkashima mu byago n'amakuba ibintu byose ngenda kiranuka ariko ntago ntera imbere ndashaka akazi nkakabura nta rubyaro rwarabuze nta kintu nkora ngo cyemere ibyo bintu biraterwa n'iki? Iyo rero uri imbere y'Imana ndashaka kuvuga aho ngaho uyu munsi wa none abantu benshi bazi ko abantu basenga abantu baba imbere y'Imana ese uriya kuki asenga cyane agakora n'ibikwiriye nicyo ushatse kuvuga ariko ntagere kuri ibi ngibi ariko ntabona akazi nk'abandi ariko ntatere imbere nk'abandi uyu munsi wa none rero ntabwo ari uko yabinaniwe nta nubwo ari uko itabikora nta nubwo ari uko itabishoboye anyway nta nubwo ikeneye andi maboko nta nubwo ikeneye abatera irihagije ariko uyu munsi wa none iyo itarabikora ikuremamo ibyiringiro icyo ni icya mbere kandi itarabikora iguha imbaraga kandi nta nubwo biba bikuyeho ko itazabikora n'isaha gusa ni aha ubivuze neza tuzongera tugaruke inshuti z'umusaraba tuvuge ku gihe ibyo byose rero ibyo byose gusorezwa amasezerano guca muri ibyo byose urimo gucamo ibyo byose bikorwa n'igihe igihe gishobora kuguterura kikagutereka aho Imana igushaka rero uyu munsi wa none nawe igihe cy'Imana ntawumenye igihe cy'Imana rero ariko gusa iyo tubaye imbere yayo bidusatiriza igihe cy'Imana rero iyo kigezeho umuntu aratabarwa kuko turabazi benshi natwe kandi turi ubuhamya natwe turi abahamya b'iby'Imana yakoze uyu munsi hari ibyo twabonaga tutagera uyu munsi hari ibyo twabonaga tutabona ariko uyu munsi uko twarushagaho kuza imbere y'Imana bigenda bitwegereza gukora kw'Imana Imana iguhe umugisha. Haleluya. Inshuti za Prayer and Faith TV tugiye gusoreza hanga ikiganiro kandi tubararikira kugira ngo next time muzadukurikire dufite ibintu byinshi dushaka kubagezaho kandi tuziko muzafashwa nkuko ni cyambere cyabafashije. Rero uyu munsi jewe na Kwizera tugiye gusoreza hangaha tubashimira Kwizera. Yego. Ushobora gusoza usenga usengera abantu badukurikiye hari abari mu bitaro badukurikiye hari abamerewe nabi hari n'abadafite ibyo byiringiro hari n'abatajyaga bashima turagira ngo ubasengere kugira ngo Imana ibarememo ibyo byiringiro bizatuma banesha ibintu byose bagerageza imbaraga z'Imana zibasange muri salo yawe wicaye zibasange muri ibyo bitaro aho baryamye zibasange muri ako kazi uzadukurikira wese azabona ukuboko kw'Imana. Amen. Ndashaka rero nshuti y'umusaraba wowe uneza amatwi ndagira ngo uyu mwanya ngiye kugusengera Imana nawe aho uri kandi ufatanye nanjye gusenga. Icyambere Imana kuko yaduhaye umufasha ariwe Mwuka Wera. Nabwiye ngo Mwuka Wera ntabwo agirwa cyangwa se nagatungwa n'abahanuzi n'ababwiriza butumwa n'abandi. Nawe uyu munsi wa none igihe ugikora iby'Imana ishaka Mwuka Wera ari muri wowe. Rero uwo Mwuka Wera ni nawe gutera gushima. Tugiye gusenga Imana iguha imbaraga. Uyu munsi wa none wabagaho udashima Imana abandi bagashima Imana ukavuga ariko se ngiye n'iki nashima Imana ubundi ngiye n'iki yankoreye ariko uyu munsi wa none isubiza amaso inyuma urasanga hari byinshi Imana yakoze ku buzima bwawe. Uyu munsi rega uba warapfuye ukivuka warapfuye ikiri mu nda ya mama wawe uyu munsi warapfuye ikiri igitambambuga uri umwana muto ariko uyu munsi hari imbaraga z'Imana zabaye ku buzima bwawe. Hari impamvu rero yo gushima Imana. Tugiye gusenga Imana. Imana irashoboye kugukiza kuri icyo gisasiro ishoboye kugukura kuri icyo gisasiro uryamyeho. Imana ishoboye kugukura muri ubwo bukode bukurambiye. Imana ishobora kugukura muri ayo madeni ubona ateye ubwoba. Imana ishobora kugukura muri ubwo bushomeri nawe ikaguha akazi. Imana ishobora kugukura muri icyo kigeragezo urimo. Imana itugirire neza. Reka dusenge, reka dufatanye gusenga Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo Imana ikomeye urera kandi urakiranuka izina ryawe nirihimbazwe kuko witwa Imana ishobora byose. Mu izina rya Yesu mwami ndasenze kugira ngo buri mwe wese wabura ubuzimbaraga zo gusenga wabura imbaraga zo kwizera wabura imbaraga zo kugushima. Ndasenze kugira ngo umuhe imbaraga zo kugushima agushime muri byose mu izina rya Yesu kuko turabo waremye uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tujye duhora tugushima tuvuge gukomera kwawe
tukwamamaze mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze rero kugira ngo uwari urwaye umukize, uwari ufite ikibazo mu rugo rwe umubere igisubizo, uwari ubuze ibyiringiro reka umubere ibyiringiro mu izina rya Yesu Kristo. Buri mwe wese mwami umugenderere mu kibazo cye, buri mwe wese umugendere mu kimuhagaritse umutima uyu munsi. Restara bele vosila kidesa, buri mwe wese abona ubutaha. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Shalom shalom, Imana iduhane umugisha.